Imana ibikoze, ashima Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera. Abarahamwemera ko ibi bintu ari ukubaho kw'Imana muzi ibiganza byabo kimushimira Imana. Ndashaka ko mwazamuriza ababyeyi dushimira Imana ikoze imirimo n'ibitangaza. Ibi byari inzozi Fanny ntabwo yarazi ko bizaba, ariko Imana ibimubwira biherereye bisohoreza mu ruhame. Turi gushimira Imana ko ibikoze abarozi batarihana. Turi gushimira Imana ko ibikoze abadayimoni bakiriho. Imana ikwiriye gushimira. Murakoze cyane Fanny murekure. Hanyuma fata ikiganza umwana umutambukanye mwigira ahangaha. Mutambukanye mwigira hano hafi aho abantu bose babireba. Yarabivuze ngo nimbikora nzabatumira bose bazi. Iravuga ngo bazaba bahari. Hanyuma rero Fanny wasenze Imana yuba uririnda, ariko Imana irakubahisha. Uwo muntu muri kumwe n'umunyamasezerano akomeye cyane. Rebana na Pari urebe uko icyo wakwikorera. Abwira Pari ati hindukira, hari akantu ushaka kwikorera. Ako kantu ndamugafate turebe muri kamera batazagira ngo n'undi wabikoze. Bereke abadayimoni bamenye ko warongoye. Cyo hanyuma ngaho koramo ariko akoramo abwira Fanny ati zamu urutoki rusumba izindi ngira amapampe niyamo. Abarotaga mwe kudamuzamura hejuru bikore gake. Ibintu bya cyane ntabwo ari byiza. Manura gake. Amubwira ati ndashaka kwiyama amapampe bakurotaga bavuga ngo bazamugira umugore. Ndamurura kuko wihuta zamura hejuru. Amubwira ati mwambitse impeta itagira umukondo sinzi yakonje kugukunda. Nzagukunda utazira iherezo, nzagukunda utagira konje. Igihe abandi bagore bakubitwa inkonje zajya gukubita ikibuto mu matama. Fanny avuga ati umugabo kwambitse impeta utamuhobera yaba afite abadayimoni. Hobera umugabo umushimire Fanny. Fanny azi guhobera mu buzima. Niwe mugore wa mbere uhoberanye. Muzi ibiganza byari bashyize umushimire. Urakoze cyane. Hanyuma Pari ariko ahindukira areba. Amubwira ati mpereza n'urwo rurabyo nkihera umugore wanjye. Amubwira ati umugore wanjye. Hanyuma hari ukuntu mwegerana mugahuza urutugu ku rundi. Ako kaboko kamwe kagacinya mugafata utyo. Kamufata utyo ubundi mugafotoza museka. Fanny uko umuntu yifotoje niko aseka. Cyane ko useka neza. Urakoze. Marene nakwakire. Hanyuma umuntu ufite impano Damuru yateguriye Fanny nayitambukana yimushyikirize. Abantu ufite impano mube hafi. Damuru Fanny arasetse. Ndabona muhuse uwo murata wacu n'ababarume. Ndashaka kubereka umukwe. Fanny bwira umugabo azamura ibiganza muramutse umuryango. Muzamura ibiganza muramutse umuryango ngo muri aho. Hanyuma Fanny agira ati ndifuza ko papa wambyaye ngo nkomoka urukiryi ndagira ngo anyemerere atere intambwe atambuke azamereke umukwe kandi tumushimire mu ruhame. Papa wa Fanny umuhinzi batambuke yigire hino, abana barashaka kumushimira muri iki gitaramo. Muzehe arimo atambuka baravuga ngo uwanga abahungu ntakababyara nawe uwanga abakobwa ntakabakoshe. Ndagira ngo mumundire muhuze ibiganza bijyana amashyi dushimire umubyeyi wibarutse Fanny. Muzehe agira ati nuko mwana wanjye atera kwishimira. Naho Fanny avuga ati papa birabaye ngiye kurongorwa pa. Ati hangana mwana wanjye. Ati humura. Ati najya kuyaha umukobwa. Kinegorosha. Musaza avuga ati reka namubere umukwe wanjye. Avuga ati urakaza neza mwana wanjye kandi ndakwishimiye. Hanyuma umusore hagera hagati yabo abana baguye impano. Umukobwa ufite impano Damuru yateguriye umusaza namwegere watumuhereze ingofero. Damuru egera umusaza kandi ubikora ureba hano muri kamera Fanny turimo gufata ifoto. Bikora ureba hano. Hanyuma mwegere umusaza dufata ifoto vuba vuba.
muzehe avuga ati nishimye mwana wanjye, umuhereze n'ishyimbo Damuru. Muzehe wimuhereze mwitambike mwese mwifateho, muzehe fata kwiyo muntu bityo ngaho murebe hano twifatire ifoto. Ubwo dutumire mama wa Fani nawe yigire hino aza abana bamushimire. Muzehe fatiyeho umuntu wishimye ifate. Urabona ko kwibyara bitere neza ababyeyi. Uyu musaza araberewe, araberewe, urabona adahindutse, wagira ngo ni perezida Museveni neza neza. Muzehe gira hino mama wa Fani natambuke, mama wa Fani natambuke yegera abana bamushimire. Mama wa Fani natambuke anyarukije. Hanyuma umukecuru avuga ati nuko mwana wanjye, avuga ati ugiye ugiye Fani, ugiye n'uwubakiye Ruhame. Fani avuga ati yego mama. Fani arabizi na mukecuru ararira, nanjye ndumva narira. Fani muzehe gira hino muzehe. Mama ngaho babera n'umukwe. Mama ariko avuga ati nuko mwana wanjye urakaza neza ndakwishimiye. Avuga ati uzamurire umwana. Ati dore umuhaye ameze nk'ingwa yera ntazagaruka ameze nk'imbwa yiba. Ati nzabikora mama. Hanyuma umukecuru yishimye byamurenze. Hanyuma avuga ati mubyeyi wabyariye umugore, aka ni agaseke kasenzwe na ba masenge n'agakiramo impano kugira ngo mushimire. Avuga ati urakoze marene ntabwo wamufashe. Muzehe nagaruke dufate ifoto. Muzehe genda wegera umukecuru dufate ifoto. Ubwo ariko dutumira papa wa Damuru. Papa wa Damuru nawe aba yitegura kugira ngo aze abana bamushimire. Fani wakwihangana umukecuru bagafata agafoto. Mama turi kwifotoza. Papa wa Damuru natambuke yigire hino abana bamushimire. Murakoze cyane muzehe, mujye kwicara musubire mu byicaro. Papa wa Damuru atambuka muhuze ibiganza bibyara amashyi dushimire uwibarutse iyi mfura. Papa avuga ati reka mbanze ndamutse umwana wanjye. Kunyujusha muzehe avuga turakaza neza mwana wanjye ndakwishimiye. Baravuze kumwumvira umuhungu. Muzehe hagana hagati y'abana bagushimira. Iyo ngofero muhereze Fani. Fani ati ntabwo nahangara gukora mu ruhanga rwa data bukwe. Ariko Fani ngaho usa n'izamura, usa n'igera mu mutwe wawe turebe. Mu mutwe wawe usa n'izamura ingofero. Yego bityo ureba hano twifatire ifoto. Bityo hanyuma Fani ati sinahangara gukora mu ruhanga rwa data bukwe, ariko reka nsaba umugabo wanjye amfasha abambere. Tubujye imfura na se barangana bo banakogana. Damuru yegera muzehe azamura gake. Avuga ati reka mushimire dayi wanyibarutse, ukwiye ibyiza ukwiye ikamba, reka mushimire mu ruhame. Muzehe yishimye. Muzehe ntabwo wari uzi ko Damuru azabona. Ngaho muhereze ibishyimbo. Avuga ati Imana yari yarabimbyisha. Ngaho mumuhereze mwitambike mwese dufate ifoto. Fani yegera muzehe bityo muzi kwifotoza muri abasirimu. Reka dutumire mama wa Damuru nawe atambuke yigire hino abana bamushimire. Mama wa Damuru yigire hino abana bamushimire.
muzehe iyo ni impano yageneye abana. Muzehe ahagarara hagati mama uretse muzehe ahagarara hagati maze uyibahe. Iyo mpano niba wayigeneye abana ahagarara hagati yabo uyibahe muzehe. Muzehe avuga ati bana banjye nanjye nabateguriye impano. Avuga ati nishimiye ibirori byanyu natewe ishema namwe. Avuga ati Imana ibahe umugisha abana banjye izabashyigikire izabahe kugira urugo rwiza kandi rw'umugisha. Murakoze. Muzehe gira hino maze mama atambuke. Mama ngaho utambuka. Gira hino. Mama avuga ati reka mbanze ndamutse umuhungu wanjye. Avuga ati nabere hose narabibonaga ko uzabikigabuje. Avuga ati yego mama. Iki gikorwa ni cyiza. Yego mama. Warakoze mutaho uzi kwita. Ati urakaza neza mwana wanjye ndakwishimiye. Ati nakubonye na mbere ndanyurwa. Turi umukobwa mwiza w'umutima utuzuye. Ayiga mwana. Ati ndagushimiye mwana wanjye. Mama nahagarare hagati. Mama nahagarare hagati. Umukobwa ufite impano Fani yageneye mukecuru nayitambuka. Tambuka. Ngayegera Fani uyimushyikirize. Fani avuga ati mama. Ati ni impano. Mwigize hasi gake. Mwigize hasi icyobo. Avuga ati mama iyi ni impano mvamutima. Aka ni agaseke kasenzwe na ba masenge. Nanjye nashyizemo impano kugira ngo nzamushime. Warakoze kumbyarira umugabo. Mama nimumwakire. Mama nawe avuga ati bana banjye nanjye bafitiye impano. Mama ahagarara uko ari umeze. Avuga ati nanjye bafitiye impano. Ati ni impano mvamutima. Uyu mukecuru akitonda akagira ubuntu akagira urugwiro. Umukecuru iracyabo? Ati cyane. Utyo muzehe nabegere dufate ifoto. Muzehe yegere. Hanyuma ngo tubonera twongere dusabe papa wa Fani ndetse na mama mwongere mutambuke muze dufate ifoto y'urwibutso. Papa wa Fani na mama ubahinzira batambuke baze dufate ifoto y'imiryango yombi. Mukomeza mutambuka kugira ngo dufate ifoto. Mubamire inzira. Muzehe yegere muzehe mugenzi we. Mureke tubanze dufate ifoto murasuhuzanye nta kibazo. Fani yegere umukecuru. Turi gufata ifoto. Mujya mubona seka byica abadayimoni. Utyo muzehe imana ya Mungu mugaseka neza. Byabaye. Hanyuma muzehe uramutse muzehe mugenzi wawe. Mukecuru nawe uramutse mukecuru. Muramukanye. Avuga ati uraho wamu. Naturaho. Avuga ati dore wawe mwana wanjye. Ndatari kunanjye nguhaye wanjye. Ati dore tubaye ba mwana. Ariko abantu bajya batwita ba mwana twebwe ntituzitane ba mwana. Uzi ibiganza mu byaro bake dushimira imiryango yombi. Murakoze. Muzehe ngaho mwishimire mu byiciro.